igitato kidaterwa ibitego sintarataza n'ibiti nabiteye itabi byatorewe gutohora ituza babiteye baterwa imba kubera ubuto n'ituze sinabatarenda bazitura barataha turatura dore icyo cyacu cyateye cyitwa icyacu cyaje kera kubwo umuzungu cyo gatabwa kiza cyose kitoze cyitira iti wacu no kucyumweru kukera mvuka kiracumbika cyo gatabwa kiragapfa ai ai aha ai ai aha ai ai aha ai we ai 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 Aiwe kamana mbabwira kababaro njye nibuka nkababara kubera kubaburwa n'ibyabaye mu Rwanda Byakwereye Rwanda bigeze nini nyamatanyira rukoga ni karambisigara matongo Byabaye amateka mu binyamateka maze n'abatwanga ngo ni imitako Yateguwe kera bizanywe na bera bamaye n'ibyera bafite umwera Shinga guverinoma bayobora u Rwanda Ngo jenoside itegurwa mu Rwanda Babahe imipanga n'ubuhiri barasahinga Ngo muri matamatama yabanywa aratumba amateka mu baturanyi aratunguka Batema batara abatutsi ngo ni abatutsi n'abatunzi binabwira igitutsi Mbese muhafunze in case yo kutuma mu nzu Est-ce que pouvez-vous me dire à lutter contre l'idéologie génocideur? Oui ou non? Banwe karambi bajanwa ni nyamata hafi ya komine kukiriziya Bandi baji ntarama bari yari kura leta bayicitse cyugari imfunzo ngo zibabere ingo Rugira fata imbunda basaza n'imiheto mugaba fata icumba basora amabuye Bagerageza irwana ngo bitabare rimwe na rimwe ndetse bakabona intsinzi NYIRARUKOBWA bakari baratsemba rapfuye agasitoni ako shanga zikanengwana Banyogoko ruja ndetse ndege ya chegeva Tera hamwe zikanzenze zirabamana Ziza zambaye amasharu buhiri bw'imisumari ngo ni nta mpongano y'umwanzi ziririmba nta ukanda burende tugutsembatsemba Zijya kwa kabano kamiri na kazi miri zirica muzee kamiri Terezi sabani dewo mubyemeranye n'abo yibarutse Kwa sega tabi seka hiri nta byera na nzabona Mare mare bayose nare wansi ya na wavandimwe babo Mukecuru mukabazi gemiri ya na vesti na we na we yibarutse Mukecuru ari vera n'umwana we Florence ya na marayika tutazibagirwa Ujya kwa Mikayire baramwica umubyeyi Brigitte n'abana Kwa Mukesha Imana rawe nte ba mama wababyeyi bamutesha imbyeyi nabo yabyaye Bayingana Michelle na Mpinga nzima barazimye Baramwica muzehe bise nte makora atafideri n'abana Erega hari nabaho navuze benshi Baratsembye ku buryo ibifarese vange Mais pour ne pas être comme eux On les a pardonné envie de vivre dans le pays du lait et du miel Nyamukarumuna kabeza nakabaha gasagara mu kinyana na nyamugerera Fataru sarabuge rwangara ku cyeru kayimba ku kibungo ni ntarama nyamabuye Zimye miryango abana babahunga bakonga n'ababyeya basaza baramaza Ariko ku kintu ubuhari wabaga kwihana ngo basaba imbabazi bagashaka kumenya Mperutse murambi sinasinzira kubera ibyo nabonye biteye agahinda Nawe wagerayo kirorera ukareka gupfa Aha Nyirarukobwa yasigaye amatongo Abaho benshi ni bene Imana imibiri yimukiye mu kiriziya Intarama n'Inyamata This is Savar Jack Production. I igita to MBK Muroire. No, Nesavi Zonjere. So join me in supporting Never Again and Unity for the Better Rwanda. This is the only good way chosen. May our God bless you, all brothers and friend survivors.